ngamubonye ngo abona nyine afite umuhoro afashe umuhoro mu ntoki kumva ngo arangije ahita amubwira ngiye kukwica ahita yurira igipangu ngo nyine agwa mu gipangu ngo wa mukozi ahita abyumva ko yinjiye ngo ahita atemagura wa mugore mu mugongo umugore nyine yakinze amaboko no mu mugongo Besties, welcome and welcome back to my YouTube channel. Your girl is back with another what? Another banger. Mumeze gute ibyuki byanjye amakuru aho muri gushima Imana biragenda. Nimba rero uri mushyashya hano urakaza neza kuri YouTube channel yanjye. Umuse mfite imyibyo myinshi munyanganire narimaze igihe ntakora video. Urakaza neza kuri channel yanjye rero don't forget to subscribe liking sharing mbega muri make ibintu byose ubinkorere imana iraguha umugisha kubasangwa murabisukomba kunda muri ibyo kibyanjye mana yanjye nimwibagirwe ku liking ino video kuko iyi story iki cyayi ngiye kubaha as you can see on the title bro ngiye kohereza icyayi kimwe cyakumuriro rero mumbabarire mushyira ikintu utuntu tudupopcorn baranyihanganira dore ni impamvu nanze gukora video kwa ko nsigaye mwambwiye umute nsigaye ndwara ibiheri buri munsi hano nisize amavuta y'undi muntu none yankozeho ana yanjye none ndwaye ibiheri hano muganga aha none ku mazuru ho wagira mfiteho nsigaye ndi inzovu harya inzovu nigira cya kinuzi cya gihembe cya hano ku zuru cya ningona oya nangari reka tujye muri story time kugira bitadutinze kumva noneho ndi gutekereza mere kuyihe ndeke ntago ndi kubyibazaho reka mere kukunde sibyo nyine ni uno mudamu ubu turamwita gute n'umudamu wari ufite umukozi w'umuhungu kumva ni story yabayeho utaza kugira ngo ni ibintu nasomye cyangwa ni story yabayeho n'abantu benshi murasanga muyizi nimba nawe ufite izo stories zerekeranye zijyanye n'abakozi nyine bo mu rugo waza kumbwira ukabivugira experience mbi wagiye uhura nabo kuko nanditse ngo experience mbi wagiye bahura nyine n'abakozi bo mu rugo bamwe bambwira bahuye n'amagini abandi bambwira bagiye bica abana babo n'iki murazi izo story zahereye kera zibaho rero njye nazibazaniye nabazaniye story imwe y'umwimerere ariko iyo y'uwo mumama uwo mumama njye ndamuzi ni umumama w'inshuti y'umushuti wanjye ndamuzi nyine namubonyeho rimwe kera ntago muzi neza cyane namubonyeho rimwe kera ntago tuziranye ko mutere isura ku isura naramubonye nyine kuri telefone ukuntu byamugendekeye rero bari bafite umukozi w'umuhungu kumva abakozi b'abahungu kubera iki mutabatinye kwera iki mutabatinya abakozi b'abahungu ko bateye ubwoba umva nimba bafatwa n'ibisazi ntago mbizi n'ejo bundi hari undi wari uri hano aha hantu duturanye ariko ntabwo ari mu gipangu ni hanze y'igipangu mana yanjye yaragiye kamaze batera ino nkuru kuko iyo ndabazaniraho n'amavideo hano mugende mwumva ukuntu amavideo yari ameze kumva yarifashe aragenda ajya kunywa inzoga agiye kunywa inzoga agarutse asanga nyirabuja nimba ari nyirabuja kuko oya habagayo umutipe yakoreraga umutipe uwo muhungu kumva noneho umutipe afite sheriwe ararakara akingirana uwo muhungu aje arara hanze kuko yari agiye kunywa inzoga aratinda kumva ni kwa kundi nyine utuma abakozi babaho sosiyabire cyane bakisanzura kumva ubwo arangije tugiye kumva twumva umukozi ari gukubita yafashe amabuye ari kuyakubita ngo nudakingura nimba ari ngo mukaki ngo ndagukubita ngo njyewe ndakwica ngo ibiki ari kuvuga ngo uwo mukobwa akajya abwira uwo muhungu ngo kubera iki ngo wumvira ngo uwo mukobwa ngo wanze kumva ngo side yanjye n'ibikirimo iki yasaze ashaka ari kuvuga ngo aramwica uwo muhungu ahamagara mama w'uwo mukozi we uwo mukozi warangije mama aramuhamagara avuga ngo mama ngo njye ntabyo nyishaka ngo narambe ngo kuba hano hantu ngo nubwo ngo bageze ngo bakanyishyirira ishuri ngo ntacyo bimbwiye bro nawe ndi gufata video rega twese twabe hano kuko waba ufite ingabo njye ntabwo mbizi ngiye kukubwira ibyanjye njyewe nushaka kunyakira
Video ndazibereka ndi kuzivugiramo ndazibereka hano video nari no murugo yibagirwa tira kumuntu na kwite neza neza wachi gute fata yasaze ari gushaka kurwana yasaze umva ari guterana amabuye imbwa yamutse nange ubwa bwanyisha kumva ndavuga ati ye noneho sasiyo history wa mama uwo mukozi w'umutipe Sishaka kukomeza kuvuga abakozi birambangamira. Uwo muhungu yaramukoreraga mu rugo. Nyine yaramukoreye igihe kinini. So twavuga ko sinza ahantu bamukuye pe kuko izo story aho nago bambwira ahantu bamukuye kuko ikigaragara cyo nta nubwo bari bazi ni wabo. Kumva noneho yarabakoreraga nyine amaze nk'imyaka nk'itatu guys yaramaze imyaka nk'itatu cyangwa ine gutyo muri kumva umuntu wahereye ari kumwe n'uwo mugabo babana nyine uwo mugabo ari umusiri batera akagera akamushakira umugore amukorera bakamara imyaka ingaha bakorera bose n'iki kumva nta kibazo na kimwe bafite nta kibazo na kimwe bari bafite kumva habe n'iki na kimwe noneho mama nyine yaramaze kubyara yaramaze nk'imisi nk'amezi nk'abiri abyaye uruhinja noneho urwo ruhinja nyine uwo munsi rwari rwiriwe rutameze neza murabizi ukuntu impinja zigora umwana ajyarize n'iki aramuheka amazije kumuheka amujyana mu cyumba cye nyine ntago bararanaga of course yari afite bedso mu cyumba cye yari afite icyumba cye afitemo bedso kumva nawe ari mu cyumba cye noneho umugabo we yari yagiye gukora Subu tubika tamazina nibwo biriwe byoroshye oya muraba muri kubyumva muraba abantu bakuru sibyo umugabo we iyi nkuru kwanza nagabana bemere kuyireba mumbabarira abantu bari under 18 nibayireba sinshaka abantu bagira ubwoba bari burare barota ibintu bibi noneho ubwo umudamu mbere ntago yajyaga kinga icyo cyumba cy'umwana kuko umwana of course yari kuba ari kurira kabaye umwana naza kurira nze kumwumva mite ngenda nabyo vuga ngo ndaje gukingirana umwana ntiwamenya n'ikiri bubimbeho kumva ntiyakingaga we n'umuswa rimwe ntiyakingaga ngo bigeraho bimwanga mu ndo umunsi ngo ahika umwana arasinzira mujyanye kuryama bimwanga mu nda burundu bimwanga mu nda aragenda umutima uramurya aragenda aramukingirana nyina mukingirana muri icyo cyumba kumva hashize nk'amasango nk'atatu amasango atatu amasango abiri kumva ngo ajya kumva ngo yumve umuntu ngo agize kuri rwa rugi rw'umwana ni nka gutya icyumba cya ba mama na ba papa nyine cyabo kiri hano icy'umwana kiri hano ku buryo nyine ikintu cyose cyamubaho wahita ucyumva ngo agiye kumva yumva ngo umuntu ngo ari gukingura ngo rwa rugi rwo ku mwana gasuye ninde kuko umuhungu ntabwo yareraga umwana arerwaga na nyina kandi na papa we yari yagiye mu kazi uko byagenda kose uwo mugabo ngo ntabwo yatahaga nimugoroba ntabwo yatahaga saa sita kandi ibyo ni ibintu byabaye ngo mu masaha munani kumva ngo ntiyajyaga n'umunsi wa rimwe ataha saa sita yagendaga mu gitondo akagaruka nimugoroba saa tatu isitori nange iri kuntera ubwoba kandi ndibwirarane noneho ubwo ngo barangije ngo ajya kumva ngo ajya kumva ngo yumva umuntu ngo ari kugira nyine wa muryango arashaka gukingura ngo ari kugira ngo agira yumva nyine ngarije aramubaza ngo se ngo uri gushaka iki aho ko nahafunze uri gushaka iki mu cyumba cy'umwana kuko nahafunze kumva ngo agiye kubona ngo ni umukozi ngo araje ngo ahita akubita urugi ni umuhungu uwo muhungu waraje ahita akubita urugi ngo ahita akingura ngo ahita amubwira ngo nyine uwo mudamu arahindukira ngo amubonye ngo abona nyine afite umuhoro afashe umuhoro mu ntoki kumva ngo arangije ahita amubwira ngiye kukwica kumva kumva unamubwiye ngo ngiye kukwica
umudamu aramubwira se nagutwaye iki n'iki ubwa bwamwishe kumva ngo arangije ngo umuhungu aramubwira ati nta kintu rwose wanwaye ntiwigeze umfata nabi ntago wigeze unuka ntiwigeze unoteza ariko nyine ndikumva ngiyewe nshaka kukwica ndikumva nshaka kukwica kandi ndakwicana n'umwana wawe mpereza urufunguzo rero ngende mbanze nica umwana cyamuzane mbicane umudamu aramubwira ati nta rufunguzo nguha ntago umwana wanjye wajya kumwica nta rufunguzo nguha umuhungu aramubwira ati ngewe ngiye kukwica reka ndikumva mfite ubwoba umuhungu aramubwira ati ngewe ngiye kukwica reka umudamu akajya agira ngo ari mu mikino avuga ati se none se wabaye iki bimeze gute niki kitagenda ngo umbwire ngihindure niki uri kubona umuntu of course afite umuhoro mu ntoki nta kuntu utagira ubwoba nanjye ngize ubwoba ubwo nimbabwiye ngo ino story yanze kumvamo burundu yanze kumvamo niyo mpamvu niyo wanyica ntago nashaka umukozi w'umuhungu niyo naba njye yowe akazi ko mu rugo nagakora nkajya no kuvoma ngo iki nkajya no kuvoma niyo yaba ari mu ntara ubwo kuko muribuka ko sorry hari n'umukobwa wakoraga publicite muri rwanda n'ibiki n'ibiki bigeze kuvuga ngo umukozi we yamuteye icyuma mu ijosi n'ibiki n'ibiki byo murabizi twese turabizi kandi yari afite umukozi w'umuhungu ubwo guys kamba komereze inkuru ubwo umudamu aramubwira ati basi mbabarira mbanze nihane kumva mbabarira mbanze nsenge nihane nigeze ubundi ubone kunyica ubwo umuhungu aramubwira ati rwose nta n'amase ubu nta n'umunota umwe nguha ntwaye amasegonda 40 umaze kwiyeza ubundi nkwica umudamu aramubwira ati se wambabariye ndakwinginze basure ku mwana wanjye abeho n'iki n'iki aravuga ati hoya nimara kukwica urwo rufunguzo ndarukwaka ubundi ngende njye kwica n'umwana ubwo sasa tuba tugarutse kuri wa mugabo w'uwo mugore ngo yari ari ku kazi biranga ngo biranga mu buzima bwasanzwe aba ari ku kazi akajya kurya akava kurya akajya kugira mfite ubwoba kandi mu mazi akajya kurya akagira gute noneho uwo munsi yari yakoze cyane bigera saa 8 atarajya kurya ariko ubundi ngo yaryaga ahantu hasanzwe ni ku kazi hose baba bafite murabizi abantu bakora mama ufite ahantu mujya kurira saa 6 yesu mfite ubwoba izina rya yesu kumva ubwo ngo bimwanga munda ngo neza biranga akajya yumva umutima we uri kumubwira ngo najye mu rugo kumva ubwo ngo aba yakije imodoka ngo aragiye agiye mu rugo ubwo ngo agezeyo nako tugaruke mu rugo ukuntu byari bimeze uwo mumama arasenga ariyeza kumva uwo muhungu amuhagaze hejuru akajya amubwira ati gira vuba nkuteme nice n'umwana wawe ngende maze umuntu ari kubwira ibyo bintu ubwo ngo umugabo aragenda ageze ku gipangu ngo avuze ihoni rya mbere ngo ubundi mu buzima bwe busanzwe yavuzaga ihoni rya mbere umukozi yageze ku muryango ari gukingura ngo avuze irya kabiri kumva ngo uwo mukozi ngo ahita abwira uwo mumama ngo ibyo ni ibiki biri kuvuga noneho umumama kubera ko yari ari gutinza iminota byibuze ngo arebe nimba ari n'uwamutabara nimba nawe yari yanabimenye simbizi kumva arangije ngo aramubwira ngo ni imodoka ngo yo ku kindi gipangu cyane duturanye ntago ari iya hano kumva ngo umugabo ngo avuze ihoni rya gatatu ngo abona nta muntu uje gukingura avuze irya kane ugahita avuga ati hano icyo nzi cyo hari ibintu biri kuhabera kuko yari yasize umugore we umukozi we ntabwo yari asanzwe ari inzererezi ngo aravuga ngo yazerereye n'ibiki n'ibiki ubwo arangije ngo ahita yurira igipangu ngo nyine agwa mu gipangu ngo wa mukozi ahita abyumva ko yinjiye ngo ahita atemagura wa mugore mu mugongo umugore nyine yakinze amaboko no mu mugongo umva aramutemagura hano hose ni iki ngo umugabo yaje asanga hano hose yuzuye amaraso uwo mukozi yahise aca nyine mu gikari ngo arirukanka baramubura yesu umukozi w'umuhungu so yaba ari we so
urikumva ubwo ngo yitaca mu gikari ariruka aragenda umugabo nawe aje yinjiye mu cyumba sanga umugore wari kuva amaraso menshi ubugoba buramwica of course nawe ntago ahita ujya kwiruka nkana umukozi we yase yirebera umugore we niwe wari umuteye ibibazo ahita afata umugore we n'iki uwo mukozi baramubura burundu nanubu baracyamushaka baramubuze niyo mpamvu ngo mbandi kubabwira guys you need to be careful yes we none abakozi b'abahungu mugomba kubitondera kuko ni nabo abantu babana beza pese navuga ko bagira namatiku cyabagira umwanda n'iki nabantu bazikora akazi kabo kumva bafite n'isuku babana beza ariko ntagari bose nchuti ntagari bose abahungu mugiye mutekereza neza mwabantu mwese mugira abakozi bo mu rugo kumva abahungu bafite ibitekerezo byinshi ni wamenya kuburyo yatekereza kumva shatsi kwica ngemba ni kumva ari namagini kuko narebye story time nyine ngenda nsoma ama story time agenda bera kuri TikTok kumva umuntu avuga ngo ngewe nk'umuntu wafashe muri case ngawa mugabo wafashe muri case zo gukata abantu imitwe uriya we none ngiye yanamahamuye uri ifasha aravuga ntago mbizi ngo numvaga ngo mbishaka kwica kuburyo agenda gakata abantu bane imitwe n'umwana uruhinja umwana wigenderaga mu muhanda naramufata mukata umutwe umva biteye ubwoba abantu baba barasaze tutabizi ko basaze kubera ko muri Afrika ntago bashaka kugufata nk'aho wasaze cyane ariko nko hanze umwana urabimenya da ujya gusanga umwana akiri umwana ugasanga ni wa mwana ujombana amabike ni wa mwana utukabarimu ni wa mwana ushaka kurwana ibintu byose wowe yaza kari muzima abafite ikibazo mu mutwe ariko guys mbye nashaka kubabwira be careful kumva umuntu nukabone nguzanya umuntu ngo aje kugukorera utabanje kumusengera mujye mu bakarius like mujye mushaka kumenya uko ibintu bimeze mujye mwumva presence ye uburyo imeze rega iyo umuntu anasenga singiye kuvuga ngiye nawe ngendera ku magini izina rya Yesu nago ngendera ku madini cyangwa se ngo nguri umwisilamu ngo ikireka reka ni duwa rirakora ni bukatolike no kuvuga ishapure birakora ibintu byose birakora bigera ku mana buri wese nuko asenga imana yo mu ijuru kumva geraho ukumva suzi kumwe ushobora kuba ufite n'inshuti buri munsi mwaba muri kumwukumva umeze nabi ukumva nyine presence yayo ntabwo uri kuyifilinga ukumva nyine ari kuguha mood mbi ntabwo biriya bintu nubwo umuntu ari kuvuga ati tureka mbyirengagize ntabwo biriya wakabyirengagije nshuti biriya ntabwo wakabyirengagije biriya ni Imana ibiri kukwereka ati iki kintu ntabwo kigenda ugomba kugisengera kikavaho kuko ubu abantu barahindutse ntabwo umenya ngo umuntu ajya kwa Satani ntajyayo ntabwo umenya ngo umuntu ngo bimeze gute na gute na gute na gute niyo mpamvu mwese mugomba kuba careful ikintu cyose ukagisengera iyo nshuti ije mu buzima bwawe ukayisengera uwo muntu uje mu buzima bwawe yaba ari n'umuhungu ukamusengera ngenzi experience abakobwa bagiye bahura nazo kubera kudabanza kutita ku bintu ukabona ko umuhungu ari kugwa kera n'ibiki ariko umuntu wenyine umuhungu utazigera nakubwira n'umunsi wari mwe ngo musenge umuhungu utazabona asenga umuhungu utazagira gute ngiyeyo ni turn off kuri njye cyane kuko nubwo turabanyabyaha ariko Imana ntago yanga abanyabyaha Imana yanga ibyaha niyo usabye imbabazi Imana irakubabarira sibyo niyo mpamvu uko byagenda kose mugomba kuzajya umuntu wese n'uwo muhungu musengera kumva kuko niyo namusengera icyiza njye kinaje kubona guys ni njye muntu wa mbere utagiye wabara ngo nakundanye n'abantu twatandukanye shaka nimba babwiye niyo naba barambabara uwo munsi ejo mba namuva inzoni meze neza rwose mbaza ati kubera ikibanga nirihe ndikubwire iyo umuntu aje mu buzima bwanjye ndabanza nkamusengera nkabwira Imana kumva nkabwira ati nimba ubona ko uno muntu aje mu buzima bwanjye aje kumbabaza mumvanemo mu mutima wanjye rwose nanagenda nzumve ntacyo bimbwiye nimba ubona ko amfitiye akamaro agomba kunkunda nanjye nkamukunda nta byo kwishira n'iki nta kibazo ariko uwo muntu sindamubona wo kuvuga ngo ngiye gukunda ngo kurya mbabaza abantu bose baragenda ngo ati okay go nkamukingura umuryango atahubwo run nkamana na transport nkamana transport imujyane imuvana mu buzima bwanjye